Gasogi yambaye ikabutura imwe amezi atandatu. Reba ikabutura imwe, ubundi abandi bana b'abakire babahindurira ku saa sita nimugoroba akaba bamukarije bamurira ko yambaye ikabutura imwe amezi atandatu. Ikabutura iracika, ikabutura iba nk'ingutiya, bukeye uburere bukajya butakara, ariko amezi atandatu arangiye Imana icira inzira, sinzi umubyeyi wampaye utwenda ndongera ndagenda ndamwambika, nuko ubuzima nyine burakomeza. Nuko Gasore rero nibwo ahise ayoboka inzira yo kujya babyita ngo ni ugusyaga, aba aragiye akajya atoragura utwuma, yamara kudutoragura akatugurisha akabonamo senyisa akaza akayampa, ubwo tukayarya ukwari akongera ejo agasubirayo yabona igihumbi marine zikakimwambura. Umuyaga warahushya, abakozi b'Imana baragaragara, bagwamwe bagwa mu busambanyi, abandi bagwa mu bujura, abandi bateka imitwe, abandi bakora byinshi, abandi bigira mu. Ariko aka kanya njye nibwirira abakozi b'Imana bango, mwese mushaka mureke tumanike amaboko nk'ingabo zatsinzwe, twongeye dutangire bushyashya, tubwire Imana ngo twakoze ibyo twashyikira ubwiza bwawe. Ariko aka kanya ongera utubyutse twaraguye, ongera duhereze imbaraga, udusubize ibihe byacu byo gusenga, twongeye tugukorere nta kintu turebyeho. Niyo mpamvu abantu bakwiye kugira gute, bagomba kurambika icyubahiro hasi, icyo barimo gushaka mwisa abantu barashaka icyubahiro. Buri wese arumva abantu bakubaha, buri muntu wese arumva abantu wese iyo bajya bakubona bagakoma mu mashyi, ariko se urashaka icyubahiro, nyiri icyubahiro muraziranye, nabuze ikibazo nyiri icyubahiro muraziranye cyangwa uri murakishakamo? Iyi Imana rero ni icyubahiro cyayo, igiye kugipfa n'abana b'abantu. Njye Imana yambwiye ubukwe 2014 iragumye irabumbwira, ariko nkabona njye ndimo ndanasaza, basubuke Imana bimeze bite, nkabatse nubwo gupfa nza kuza gusenga, noneho mbona umuntu arimo kunyambika impeta, mbajije umushumba arambwira ati ntago ari ubukwe bwo gupfa, Imana izaguha umugabo. Yes, reka nongere mbasuze, urumva ikaze, mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherere. Reka twizere ko mumeze neza cyane, niba ari mu gitondo twizere ko uyu munsi uribuze kukubera mwiza, niba nimugoroba kandi twizere ko uribuze kugira ijoro ryiza. Ngiye nitwa Vitali, imbere yacu rero turi kumwe n'umumama. Hari abantu bamwe bamuzi, ariko hari n'abantu benshi batamuzi, ariko reka tubanze tumusuze. Muraboneza mama? Muraho neza. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Twishimiye kubana nawe hano ku Mpemuro TV. Nanjye ndumva binejeje, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kuba ngiye kubana namwe. Amen. Imana ishimwe cyane. Hanyuma mbere y'uko wenda wibwira abakunzi bacu badukurikiye aka kanya, twabanze tugasenga Imana. Mbere yo gusenga nanjye reka mbanze nshimire abadukurikiranye, kuko buriya igihe kirahenda. Udashimira umuntu wagutije igihe cye, buriya ukoze amakosa. Yego. Nanjye amazina yanjye nitwa Mukamana Angelique, ubundi nitwa mama wa Gasogi. Ndi umukristo, nkunda Imana n'abantu bayo. Amen. Kandi ndizera ko akanya turi kuvugana n'abantu b'Imana. Yego. Rero reka mbashimire cyane kuba mwafashe umwanya wo gukoresha amafaranga, ibintu byose birebwa n'amafaranga. Kandi muri iyi minsi birakaze, birakomeye no gusenga Imana cyane, amafaranga yarabuze, ariko ndabashimiye cyane kuba mwamwitanze, mukaduha igihe cyo gukurikirana ibiganiro, mbega mukabyitaho. Imana ibahe umugisha, kandi n'ukuri muri amasaha ndavuga Imana ibagurira imbago nk'uko yaguriye besi, kugira ngo mujye mubona aho mukura amafaranga, bivuze ngo ntimugahomberwe ahubwo mujye mwungukirwa. Ndabashimiye cyane rero, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana. Mana Data wa twese mwiza, urera kandi urakiranuka, wambaye icyubahiro ndetse no gukomera, nta yindi Imana ihwanye nawe. Bwoko bwawe turi imbere yawe turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuri Imana ishoboye byose, nta kishya kikunanira. Mukunzi wanjye mwiza, mbere na mbere tubanze guca bugufi, niko turi abanyabyaha, banze utweze udutunganye, tubabarire gukenerwa kose kwatubonetseho, utwambike gukiranuka kwawe. Mwami w'abami Yesu, nyemerera dusibe mu gitabo cy'abarimbuka, utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Nyemerera akanya keza tugiye kujyamo, rekuyoborwe na tuyoborwe nawe, ntabe ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Urakoze ngaho banatwe muri byose, turakuraritse Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, nyemerera ube hagati muri twebwe, kandi muri aka kanya wumve gusenga no kwinginga kwacu, tugusabye bike nk'abantu, ibyinshi ushima kandi ushaka kuduhera mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Hanyuma mama mumeze mute? Tumeze neza, turashima Imana. Imana ishimwe cyane. Gasogi amakuru ye ameze ute? Gasogi muri iyi minsi ejo bundi nibwo yampamagaye ambwira ko arwaye, ariko ntago byakomeye kuko bikomeye yaba yaratashye.
ariko ameze neza ari kwishura arimo kwiga nta kibazo. Harya bo bageze mu mwaka wa kangahe? Ubu ngo bagiye kwimukira wa gatanu. Yego, uyu munsi rero turi kumwe na mama wa Gasogi, niwe tugiye kuganira ndetse tugiye kuganira ku buhamya. Afite ubuhamya bukomeye kandi ubuhamya bwahembura imitima y'abantu benshi badukurikiye aka kanya. Mu by'ukuri mama, ubuhamya bwawe turaza kubuhera he? Ubuhamya wenda bitewe n'igihe kiba ari gitoya. Ntabwo umuntu yavuga ibintu byose ngo abirangize, ariko umuntu agenda acamo muri make kuko buri ubuhamya ni bwiza. Kuko nubwo wenda ngewe aya masaha nari navuze ngo ntabwo nzongera gusubira mu bintu byo kumbaza ngo mwabayeho gute, mwagize gute. Oya, noneho nkavuga ngo noneho aho ngeze ngiye kujya mvuga ngo Imana ishimwe, aho ngeze ngiye shima Imana ko hari ukuntu yabigenje. Ariko naje gusanga ndimo kwibeshya cyane. Hari ikintu kiba cyaratumye Imana igucisha muri biriya bintu ibigira ngo ukomeze n'abari inyuma. Kuko ntabwo ndi mfura mu banyabibazo, sindi nabucura, ahubwo abababaye baracyahari kandi bakeneye gukomezwa natwe. Niyo mpamvu rero igihe cyose nzamba mfite akanya nzajya mbwira abantu ngo nimukomere, haracyari ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Abantu badukurikiye, nimukomere, haracyari ibyiringiro. Mu by'ukuri mama wa Gasogi turi kumwe aka kanya, ni muntu ki mu buzima busanzwe se? Niyo hantu yaciye ku buryo uyu munsi bari kubwira Imana ngo nushimwe, nuhabwe icyubahiro bitewe n'ahantu agiye bunyuza? Ubundi reka nkubwire, ubuzima bwanjye bwabaye bubi cyane ndi umwana mutoya, kuko navutse mu muryango wari umeze mbega sinabona ukuntu nawe ugereranya. Ni nayo mpamvu muri iyi minsi njye mfite umutwaro wo gusengera ingo, kubera ko abana bafite ibibazo cyane. Icyo gihe bwo hari hakiriho akantu k'igaruriro, kuko hari igihe ndi wanyiyo byabaga bikomeye, wajyaga nko kwa so wanyu ukaba wabona icyo kurya, ariko nabwo hari igihe njye wagira ngo nk'ishuri nari ndimo ntabwo nigeze mbona umuntu wambwira ngo komera. Ni njye kuva nabaho ubuzima bwanjye bwose bwabaye ubw'umubabaro gusa. Ndi umwana muto natangiye kumenya ubwenge ninjira mu mubabaro, kuko sinigeze niga ishuri, habe n'umuwambere ntaho nigeze ngera. Gusa shima Imana yigishije gusoma. No kuri stade nahabwiriza kandi abantu bagafashwa, kandi nkine nka nisomera cyangwa se nanshobora kuvuga n'umuntu wese, ariko suko ntazi gusoma ni kuri Imana yarabinyigishije. Amen. Ubwo rero muri iyo minsi yo gutangira ku mashuri, ababyeyi banjye bararyanaga, byari bikomeye. Nkajya mbona papa arinjira mu rugo nkabona mama simbutse urugo aragiye, ubuzima bukomeye gutyo. Mbega urumva rero, ntabwo uvuga nta kujya inama abana, ntabwo ninjyewe nigeze niga, nta shuri nigeze njyamo. Ariko nubwo ntarigiyemo, Imana yambaye hafi. Imana yarandengeye muri ndi muto, mfite imyaka 8, ndakura ngira nk'imyaka 16, ngire ngo 94 nari mfite imyaka muri nari mfite 15 gutyo. Mbega mbaho tubaho mu buzima bwari bubabaje, bwari bugoye, byari bikomeye. Hahandi nubwo intambara njye yabaye ntamenya ngo nta mubyeyi nafite mbyo wambwira ngo kora iki, reka da nari imeze gutya gusa. Mbega uretse Yesu wagiye andengera, kuko buriya nyine Imana hari ukuntu igenda irinda abantu bayo. Ariko nta mubyeyi nari mfite uvuga ngo gaca aha tugire gutya dukora iki, nta n'uwari n'uwangaburiye yarabinyuriye. Numva ndababaye, mbega nyine ni uko ubuzima bwagiye bugenda. Ngera ubwo nza kuza i Kigali, ngeze i Kigali nafashe agataro ndazunguza mu mujyi wa Kigali, ndazunguza ndakikogeye. Bwo nyine byari ntago byari bikomeye, abazunguza bari bakigenda bakanacuruza, yego bakafuta, ariko ntibyari cyane. Narazunguje nditunga, ngera ubwo mvuga numva mbayemo nk'umuntu mukuru, ndavuga ngo ariko ngo wenda washaka umugabo, wenda ubuzima bwanjye hari uko bwagenda. Rero naje kumushaka aho ngo ngire amahoro, ahubwo niho binkomerera kuruta uko byari bimeze. Ndibuka mbyaye bwa kabiri, nibwo umugabo yahise acaho arigendera, anta ndi ku kiriri, antwara n'amafaranga nari mfite 120 nakoreye muri marato. Bwumve ngo yasanguriye ikiro cy'ibirayi n'ikibitoki n'utuvuta twa 30 igihe twabagaho, amakara ya senkani yari ikiyoro, nibyo yaguze gusa n'agasukari k'ijana ahita yigendera, kandi nari nabyaye ndi ku kiriri. Agenda gutyo, yaragiye ubuzima burandye, inzara irandya. Hahandi navuye ku biro 65 nkagera kuri 38 kubera inzara. Naragiye ndazingama,
ntabwo nagiraga niyo nambaraga igitenge narafataga gutya nkakizunguza nkaza nkakenyera nkongera nka aho abandi bakenyerange nake kigara nkongera nkapfundikira hano inyuma ariko nabwo nkagenda numva umuyaga uri kumuha no munda ubuzima bwagumye gukomera ntabwo ari nk'uko nabivuga byose ko nibyashoboka ariko ubuzima bwarankomereye ndazingama ndwara bwacyo ubuzima burancanga ariko nza kongera mbona gashoro ndongera ndakora ndongera ntunga abana umugabo yagera mu rugo uyu munsi yaharara rimwe ngo nkaba ndatwita gacaho akigendera nkabyara giye mu mateka sinigeze mbyarira kwa muganga ngo ntabwo nari kubona umuntu wanjyanayo iyi nda yamfataga ndi mu nzu ngenyine nabaga nagiye nko gucura ndi mu isoko ndi kuzunguza mu mujyi wa Kigali noneho indi kamfata nzunguza ubwo aho byo byanyuberaga nabicyuraga nkagenda nkabishyira mu rugo ariko ntago nize mbicyura ahubwo najyaga sinaburaga uwo mbiha nitabakira agenda nabikopaga umuntu mwigendera ataha nagera mu rugo uko nta muntu nabaga ndi kumwe nawe nabana banje bari batoye sine kuvuga ngo kanaka ngo rekada kandi hari ikintu kimwe narigeze mbona umuntu umubyeyi yarampemukiye yari inshuti yanjye arangiye niwe ntwaye umugabo nsigara ndindagira ubwo rero nari narazinuswe ikintu kitwa umugore nongeye gukunda abamama kutee no gusenga mbona ko ari ngombwa kombana n'abantu nta kwigira impyisi kandi wabana baye umurokore ariko ubundi yarankozi wo mubyayi satwara umugabo wanjye aramujyana aravuga ngo amubwira ati wambabare tukabyana umwana usa na Diane mfite umukobwa wanjye w'imfura yanjye n'ukuri Diane wanjye ni mwiza nubwo gusa nyine ari ibyo muri iyi minsi ariko urebye ku isura y'isi wasanga ari mwiza ubwo rero umugabo ambwira ati ndashaka ko unterinda nkabyara umwana usa na Diane ambwira ati ese umugore wanjye abimenye byagenda bite aravuga ati se kuri igicucu umugore azamenya ko wanteye inda uzayinterarora ati wowe uzanterinda nta nubwo nzakwaka n'ikigoma ati ninjye nuko umuntu uzantura atazabimenya yagiyeyo rimwe agenda agiye ndatangira ndababara rero niho ayo mafaranga yanjye niho yagendeye niho nasonziye niho nabagira ibiro 38 nyine ndababara cyane numva ubuzima burancanze ariko ngo myakubaho mbona wa mwana arakuze ndetse haje gucaho n'ikindi gihe yarongera arasa nk'ugarutse arangije yarongera mbyara undi ubuzima bukomera gutyo mbega buragumya ndagenda ndahangayika nabwo ahita yigendera wari none no gutandukana burundu nibwo nahishe nyuma haciyeho iminsi igihe cy'imyaka itandatu nyuma y'imyaka itandatu nibwo nabyaye Gasogi nuko Gasogi nawe ndamubyara ari mu buzima bukakaye bugoye nyuma nabwo birancanga nabo ndahavanye igitarama njya gukodesha njya ngo nzabya ariko ko mu mujyi wa Kigali byari byarakomeye ndagenda ndabyara ndangije ngaruka I Kigali ubuzima burakomeza buratuzunguza n'igihe cyaje kugera rero naho byaje gukomera Gasogiga mu wa kabiri nibwo byakomeye cyane kuko iyo gihe baciye abazunguzi mu muhanda rero ubundi abantu barazunguzaga bakaba umuntu wese akicyurira ibyo kurya nta kibazo ariko twakoreraga yo kurya nta yo kwizigama twagiraga nubwo ngo waragendaga wabona bibiri byabaga ari ibyo kurya wajya imanuka zishyura n'inzu y'abandi ariko nyine ubuzima twe byagumye kuducanga no baciye kuzunguza ye baba we maze ubuzima buradukubita koko turahangayika koko mana ndahangayika abana barasonza inzarira turya nambara ubusa noneho bahita bananyiba mu nzu nake narifite baragatwara noneho nsigarira aho ngaho burundu nambaye ubusa n'abana bambaye ubusa Gasogi yambaye ikabutura imwe amezi atandatu reba ikabutura imwe ubundi abandi bana b'abakire babahindurira ku saa sita nimugoroba akaba bamukarije bamurira ko yambaye ikabutura imwe amezi atandatu ikabutura iracika ikabutura iba nk'ingutiya bukeye uburere bukajya butakara ariko amezi atandatu arangiye Imana icinzira sinzi umubyeyi wampaye utwenda ndongera ndagenda ndamwambika nuko ubuzima nyine burakomeza noneho ageze atangira yarigaga ageze mu ishuri rero ajya kwiga ubwo bari bamaze kuduca mu muhanda yajya kwiga noneho yataha agasanga nta biryo biri mu rugo yaba hari sekereteri w'ikigo cy'ikarama ni ukuri nawe mboneyeho kumusuhuza Imana imuhe umugisha buriya hari abantu reka ngo abantu bagenda ari umutima wa kimuntu buriya nubwo ubona abantu bagenda gutyo uhahura n'abantu hari abantu bagendana umutima wa kimuntu hari n'abantu mbega utamenya ngo bimeze gutya ariko nta kibazo buri wese afite ukuntu Imana yamurenye ntabwo twaye barenganyiriza nuko nyine niko karagiteri ze ziba zimeze ariko sekereteri w'ikigo cy'ikarama Imana izamuhe umugisha n'umupapa mwiza yajyaga agira gutya gasora akajya mu ishuri yajyamo agasinzira yasinzira agahita abyuka akajya kwa sekereteri akamubwira ati ndashonje tuzi ko iwacu tudaheruka guteka akamukubita turiwase akagenda akajya kunywa icyayi nirindaza ubundi akaruka kiga ariko naje kubona nsanga ibyo bintu kohereza umwana kwisha umwana yaburaye yabwiriwe nta naho ntegeye nzakura ibiryo ngo najye kwiga ahubwo naze yicare tuzapfa nyine nta kundi yaragiye nyine ubwo kwishyura inzu byabyara nari nyimazemo amezi atatu
kwishyura byarananiye, ibintu byose byaranshanze, narabuze icyerekezo, nitike yanyura wenda ngo mvuge ndegende napfe kugenda nje kwangara iwacu, nabwo kandi iwacu naho naho n'ubundi naso ntahari hahari, byari ibibazo bikomeye. Nuko Gasore rero nibwo ahise ayoboka inzira yo kujya babyita ngo ni ugusyaga, abaragiye akajya atoragura utwuma, yamara kudutoragura akatuzana akatugurisha akabonamo senyisa akaza akayampa, ebwo tukayarya ukwari akongera ejo agasubirayo yabona igihumbi marine zikakimwambura, ubwo Imana ikaba yakinze nyine, kandi iyo yakinze nta ukingura. Ejo bundi yasubireyo bakamufata bakayamwambura, ejo bundi bakayamwambura, igihe kiza kugira ngo yiga ubwenge, bati noneho rero ninzambona nkoreye amafaranga, nirashaka bari n'igihumbi nzantegamo moto ya 400 nzayacunga nsoke ari mwigaje ntawari kumufata, ariko arenze gato yabahitaga bamufata babaga nabo barekereje. Noneho ahita agasohoka agahita yurira moto, yamara kurira moto agahita imugeza ku irembo, afite nka bibiri akishyura 400 akama icya 5 ijana akajya kwiga igare. Nuko ubwo ubuzima tubamo gutyo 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 gutyo, ariko bwara tuzahaje igihe kirekire nibwo kwari naho tugeze, nigeze ngira gutya Imana icira akayira, ubwongo bw'Imana ari maze iminsi nsenga Imana ikambwira ngo ndakwimuye ndakwimuye nkajya ngo naburizanye muri rya impa n'amafaranga ngiye gukodesha kumba ahubwira cyangwa nyigisha amashuri, nuko kujya genda byibuka ndi noneho kwimuka birancanga, umusaza arambwira ati amafaranga undi mureka tuyihorere, noneho ushaka hujya reka nkongeza ukwezi, ukwezi kwaje kurangira ntaho ndabona aho kujya aho kugira, none natekereza ko nta kujya mfite ubwo mpita ndwara malaria kubera stress, narwaye malaria irankubita imaze kunkubita ngiye kubona Imana yo burinzira zayo ni nyinshi cyane. Buriya ni ukuri kankubwire, umuntu wese ajya imbere y'Imana neza, yaba aba imbere y'Imana neza ntabwo Imana yatuma useba. Noneho muri iyo minsi hahise haza umubyeyi wanjye, haje umubyeyi wanjye ahita abyarira mu rugo iwanjye, ariko abyara akana kadashyitse amezi 7. Ahise mfata wa mubyeyi mujyana kwa muganga, mugejeje kwa muganga bahita umwana bamushyira muri kuvezi, umubyeyi yari umwe mu rugo kandi afite abana babiri, umugabo we nawe yari umuntu nyine yari munyakazi nk'uko natwe twese tumeze, ari ukurya ariko avuye guhaha. Avuga ati subu biragenda bite, ndayanjya guhaha nze ngujye mure bizashoboka. Avuga ati yewe mubwire mama wa Gasore ajye mu rugo, noneho ubwo wowe uzajya umushyira ibyo guteka teka njye murire, ari ba profesi kuko n'ubundi nari ndaho nasomye ntacyo nimariye nyine ari aho ngaho nta kintu, mbega ndi umuntu uraho w'amafuti gusa, cyakora nkajya gusenga nkaza nkaryama. Ngo nyine Imana ubwo yahise yanyimuye ubwo mucyayi yahise inyimura nyine yankuye hahandi, bahise bavuga bati rero wowe inzu y'abandi kuko uyu muntu ugiye muri kuvezi ntago azavamo vuba, ntago wasigamo ibi ntabwo bikuremo z'ibiki iwacu, ubwo twebwe nava mu bitaro bikarangira uzashaka uburyo ujya gukodesha ariko bivanemo. Imana ibiciye inzira birakwimuye, aho hantu narahageze baransuzu nyine naramurwaje birarangiye, ariko birangiye baransuzuguye, umva baransuzuguye nagenda mera nk'itoroshi koropa mu nzu, bakantuka bakankandagira bakambwira ibyo bashaka bakanyurira bakagira gute, kandi nahabaye ukwezi kumwe Imana irongera ishira inzira, none ndongera mbonaho nkodesha, nirakodesha inzu y'ibihumbi 800. Niho rero Gasore nibwo nyine nibwo yahahaga tukabaho, ariko aho ngaho twahavuye Imana igize uko ibigenze, twarahabaye rwose turasonza twambara ubusa, ariko Imana igira uko ibigenze. Nibwo yagiye nyine ku ntuza ari ako Nyabugogo agenda, sinari nzi ko yagiyeyo, ahura na Irene Murindahabi, mboneho no kumusuhuza Imana imuha umugisha buriya mu kugira ngo ubuzima bwacu bugire ukuntu bigenda, buriya rega Imana irakora, ariko nta muntu urabona Imana uri isahane y'ibyo ngiye gukubite mu ntoki, ahubwo ifite ukuntu ibigenza ku bwenge bwayo bikemera, yakoresheje Irene Murindahabi. Rero sinabura kumushimira, Imana imuha umugisha, kandi ni ukuri Imana ijya imushyigikira mu binakora. Nawe hari ukuntu yatwubakiye ubuzima, nawe Imana izubaka ubwe, ndetse we izamukubire, kuko naje gusanga umuntu yemeye gukorera kuba igikoresho cy'Imana, Imana igomba guhemba kandi ihemba neza ntiyambura. Nuko ubwo rero nyine ubwo bahuye bamaze guhura yaramubwiye ati wampa igiceri nkakuririmbira, nuko urumva byari ibintu biri aho ngaho, akebuta arebye ako kantu kakatarya kishwe n'inzara kari gafite ijosi ryarakavuyemo, dore ko ari n'akantu katanabyibushye imbavu wazibara wareba hano, mbega yari umwana mbona mbega byari ibibazo. Ariko ashubiye inyuma arambwira ati se witwa nde, ati nitwa Gasore atari kiryo ubuhanzi banyita Gasogi. Uri umuhanzi se? Ye ndi umuhanzi. Asubira inyuma baramaze amukoresha akantu nyine amagambo nk'atatu, yahise yakubita ku rubuga maze umwana abantu baramukunda nyine.
umuntu wa mbere ndabyibuka maze iminsi ndimo gusenga Imana irambwira ngo nguhaye amadolari ndavuga atari komana urampa amadolari wampaye igihumbi cyo ibirayi byakuraga ijana wampaye igihumbi nkigurira ibirayi urampa amadolari koko amadolari koko amadolari se wayamu yavuye he amadolari cyambere njye abantu biwacu ninjye muntu wari waraje ikiga ninjye mu muryango ninjye muntu waje ikigari imbere ubwo umva ngo ninjye mukire batekereza kandi nari ngiye gupfira ikigari ninjye wari umuntu w'umukire mbega aho ngo reya mukobwa ngo agiye ikigari ngo numukire ngo nibiki koko iyo wagiye mu cyaro kagura nka kenda keze igize mucyo bagira ngo uri umukire kandi kumbura umupfu wa Burundi nuko ndavuga sa amadolari imana ninde wayama buri ari abantu bazi yuko umuntu yaguha amafaranga wenda afuturutse hanze cyangwa n'ahandi bitewe nuko ari mwene wanyu ariko imana igitanga inshuti z'umugisha buri iyo umuntu yabaye imbere y'imana neza kera ngo imana yaga imbwira ngo izamire inshuti z'umugisha ariko nkavuga ati se mana inshuti si umuntu yankunda n'iki ko ndi umukene ariko nshima imana n'ukuri imana yampaye inshuti z'umugisha imana yangize umuntu ukomeye cyane ariko reba nk'umuntu nkanjye umuntu nkanjye udashinga utabyina kugira ngo umwana wanjye yicarane na nyakubahwa Jeannette Kagame reba kugira ngo mwicaye reba ifoto mwicaye iruhande barimo baganira ese ubwo nari muntu ki ni ukubera ko imana hari ukuntu imana ijya ibigenza buriya reka nkubwire n'ubu ushaka icyubahiro no kudapfa reba ngo mushakije gukora ibyiza mudacogora ariko reka nkubwire nimba ushaka icyubahiro banza uterete nyiri icyubahiro noneho nyiri icyubahiro n'umugiriraho umugisha ukamutonaho azaguha ku cyubahiro kandi ntabwo icyubahiro abantu bazakuba bivuze ngo azakwemeza abantu kuko buriya nubwo mfite inshuti zikomeye cyane nyinshi ntabwo abantu bagukunda ngo bakwemeze imana ariko imana yagira gute yagukunda ikakwemeza abantu ibintu bikajya gute bikagenda neza rero ni ukuri iyo nicaye mba numva mfite ishimwe mu mutima wanjye niba ngo naka karamaze ni ubwo nyine gasore ubuzima bwe gutyo gake ubwo umunsi bwa mbere bamukuze ku mbuga nkoranyambaga bukenda kabona kambaye kagapira ka made in Rwanda bati usi umwana wawe icyo gihe nari mfite telefone wa muntu we napfundakishagaho agashumi k'inuza buno buntu bufunga amafaranga bwa fimbo no fimbo rero bizi ikice telefone iyo bigize gutya bikazamo vibrere mbega ikasa nk'ivibrere umuntu aguhamagaye isa nk'iyirekura gutya gatoya ibwo igahita izima aho kugira ngo witabe ubwira zima ubwo nyine yakwitaba ubwo ikazima batene ni umuntu agiye kunyana n'igihumbi ngo nirire nzabwa bagayanyisha none kumwe na telefone irananiye ariko nshimye imana igihindura amateka gasore ubwa mbere naramubonye ubwa kabiri namubonye ari kumwe na Irene Murindahabi bansanga mu isoko kwa mutangana nimurebye ndamuyoberwa bari bamuhinduye umusirimu baragiye baramwogoshesha neza bwa busatsi bwatukuraga bw'umwana usa nk'ugiye kurwara bwaki babukuyeho bari bamuguriye ajyaga agenda ajyana bodaboda nshyashya bakayimwambura akaza n'ibirenge ariko yaje yambaye urukweto bamugura inkweto ebyiri z'ibihumbi mirongo ine ngaho tekereza urumva atari igitangaza nuko bamugurira agashati n'agapantaro bamushyira ku mbega zasa neza cyane ariko njye nari mfite isezerano ubundi ry'abana nanjye ni umunyamasengesho imana yarambwiye ngo abana ufite abana b'umugisha ariko nkavuga atari ko se mana umugisha wo muri aba bana byonyine nkareba umwe se uko yangize nkareba undi se uko yangize basi ubu aba bana ubundi umugisha uzaturuka he ariko ntihakagire umuntu wiheba ritararenga iyo ritararenga riba ritararenga birashoboka bibiri vuga iki rero bavuga ngo kurira byararira umuntu ariko bwacya mu gitondo reka nkubwire reka mbanze mbwire abantu badukurikiranye amarira ni menshi ku babyeyi amarira ni menshi ku bagabo amarira ni menshi ku bakobwa abantu bose bafite amarira ariko haracyari ibyiringiro birashoboka ko kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo ni ukuri kw'imana bugacya byahindutse ngiye ndibuka umunsi umwe bwarakeye ntagura ntabasha no kwigurira amavuta ngiye ndagura gutufuta twa senkano ubundi abaga ku gatare habaga gutufuta twa senkano noneho bukeye mu gitondo byuka twari twatanye n'ifite gurupe nyobora iwanjye baraterana twarasengaga hari hari gurupe yitwaga abanyamugisha kandi n'ubu biracyahari n'ubu turacyasenga turacyaba hafi y'imana noneho twari twasenze noneho abantu bambwira ngo hari abantu bari buze kunsura noneho nkumva abantu baza kuba buriya rero hari agatebo umuntu yishyiramo bitewe na ka uhagazemo reka nkubwire nimba warasenze ariko ukishyira mu gatebo k'ibibazo hari imana imara ibibazo rero abantu bishyize mu gitebo ukumva nta muntu wakuvugisha ukumva nta muntu ukomeye mwavugana ukumva utajya mu bandi bantu kubera ko kubera aho hantu wishyize mbere ariko hari imana ikuri kuzima igashyira ibuntu ndangije rero ubwo ngubwo nkajya njya kugura utufuta twa mirongo itanu udukara twa senkani apfundikanya nyine nuko byari bimeze ariko ndangije umunsi umwe ndabyo hari ku wa gatatu ubwo ku wa kabiri nimugoroba naguze utufuta twa mirongo itatu twa mirongo itanu
nguru dukara twasenka ngura kanusu kumuceri cyangwa kanusu nakaro ngiye kubana kuwa gatatu saa 8 umukobwa witwa Asia mukinyi wa mafilime Rosine n'ukuri ku Imana uyu mukobwa yankoreye akantu kankora ku mutima ahomba ndi umva Imana imuha umugisha aho ndi nabwo reka ngiye nibuke kumusuza ubunsha kubivuka ariko sina namubwire ngo nabura ndacyagutekereza ariko reka nkubwire ndacyamutekereza Imana imuha umugisha nagiye kubona mbonaje mu modoka nziza je kona mbona barakinguye baguriye umuhungu wange igare ry'ibihumbi 180 ijana bamuguza umufuka w'umuceri bashyizemo akavido ka litre 5 kamavuta bashyizemo 25 by'akawunga bashyize kandi yanjye kugura akafuka ijana ho guteka igikoma bashyizemo isuka bayemo ibintu byose ngiye kubona mbona mwisago mbona mbaye umukire nagiye kubona mbona guhumbye no guhumbura mbona ubuzima burahindutse rero bureka nkubwiye ntihakagira umuntu wiheba nubuzi kusenga Imana nibuzi ko Imana wayikomejeho nuyihemukina nayo ntago izaguhemukira naga Imana yakora ikosa byo gufata umuntu wayibaye imbere ngo nayigire gute imutesha agaciro ahubwo ni Imana ikunda umuntu yikunda kandi umuntu yishakana umwete igihe cyose azaba imbere yayo nayo azayibona nuko Imana ihindura amateka gutyo tuba tubonye ibyo kurya umwanya muto tuba tuvuye ku gatare tugiye gutura ku muhima ubwo ubuzima niko burimo kugenda buhinduka bukeye umuhungu wa nyina bari mama yabaye umuhanda asohoye indirimbo ibintu bigenze neza bukeye nanjye mba umuntu wabasha kugira gute kujya mu isoko ajya kwigurira umwenda najyaganye nambara umwenda umuntu agize akandeba akandeba akavuga ati ariko disi uriya mugore kari agakecuru ko mbonaga gahora mu kenda kamwe nako kashaje akagenda maze akagenda akagiwe akareba ibintu byose by'ibizagabaga akayora akanzanira iwanjye ati ngaho uturanyamo ibizima kandi n'ukuri nta muntu wabimpaye ngaya Imana imuha umugisha hari n'uwo wanabiguha nese ubwo niba umuntu yagize icyo gitekerezo abandi bose kuki nta wakigize ariko ni ukureka nkubwire ni Imana igigera igihe ikaguha agaciro nawe ugakora mu mufuka ukajya guhahira abana wabangwe se turarya iki nimugoroba mwese uyu munsi biragenda bite nawe ugapanga ubuzima ugapanga n'ubwejo hazaza icyo gihe nari umukecuru wapfuye wapfaniranye ariko n'ukuri pe nakubeshye muri iminsi mfite fiance ngiye gukora ubukwe mbega ni ibintu Imana ikora hari ibintu Imana ikora ugasanga birenze ubwenge bw'abantu nuko rero umwana nyine abanyine babaye gutyo ubukeye umujyana mu ishuri hajya kwiga urege ubona ku mbuga nkoranyambaga yagiye ku ishuri ubu ngubu gusa reka nshimire umusponsor we mushyashya nawe Imana imuha umugisha ni umupapa mwiza ntabwo akunda umuntu umuvuga izina ariko ni umupapa mwiza buri umuntu utinywa agafata amafaranga ibihumbi mugiye ejo bundi ajya gutangira ku ishuri kujya ku ishuri iyo gihe umusponsor wa mbere yararetse kumurihira gusa nawe ni umwana mwiza nawe Imana imuha umugisha buriya hari igihe umuntu atangira fondasiyo nubwo atasoza akagerezamo hagati ariko aho yagejeje Imana imuha umugisha yatubaye hafi niba tugiriye neza rero buri umwana udashima badashima ntabwo turinga Imana imuha umugisha sibyo noneho arangije umusponsor wa kabiri nawe ahita agiye gutana ubwo byari bikomeye yararetse kujya ku ishuri byari bikaze nabwo ndasenga ngeze mu rugo nari mvuye gusenga ibyo nsanga mu rugo ari fagite 1530 1550 byo kugura imyenda ahita mugurira na laptop mashini y'ibihumbi 300 ubwo nangahe amafaranga kuri kantine nahatanga amafaranga agera naho yahishyuye 30 kandi ubwo ngubwo nayi nk'iminsi nka 15 cyangwa se 30 kantine yo kuri King David ni kantine inyumva ndumvira henda amafaranga 30 niko kureba ajya kwiza igihembo atanzeyo nk'ijana cyangwa ari narenga ubwo rero ndamushimiye nayo Imana imuha umugisha Imana ijye imwamugurira imbago ajya akora yungukirwe kagungu na ninyetse nikagezi kayezigera mu bye nuko umwana wanjye ari ku ishuri natwe mu rugo harukuntu Imana yabigenje n'ukuri bwa bwigunge bya bibazo za ntambara harukuntu Imana yabigenje nago ibintu byose ntago byabamena kuko muri imbyare njye avanga ngo nta mahoro yuzuye twabona mwisi ariko kwa data niho hasendereye amahoro mwisi n'ubundi nta muntu ufite amahoro nigeze mbwira umuntu ngo nta gahinda kagasirimu kajya kabaho agahinda kose iyo kafashe umutima akaba ari agahinda buriya ushobora gusanga umubyeyi wabuze menerivare abana bicaye mu rugo bafite agahinda undi wabuze icyo agaburira abana bafite agahinda umukire watumije ibintu imodoka igahirimira mu nzira nawe bafite agahinda nta kagasirimu kajya kabaho agahinda kose ni agahinda gusa iyi minsi icyo nabwira abantu ngo murusheho kwegera Imana cyane
nabwira abantu Imana iratabara, Imana igihindura amateka, ariko ihindura amateka. Buri muri njye yavuze ngo imibabaro yanjye yose niko ayizi, ngahindura imibabaro ngo neze. Bishatse kuvuga ngo nago Imana irema, ahubwo ihindura byari biriho. Ntihazagira umuntu kubeshya, nago Imana irema, ahubwo ihindura byari biriho. Nimba uyu munsi uri mu mubabaro, uwo ngo senga Imana cyane, iraje ihindura umubabaro, ihindura umuneze. Kandi uyu munsi nanone, bye dukomurutse dukome n'ingasi. Uyu munsi niba urimo guseka ushatse wasenga Imana kugira ngo witeka agukomereze ibihe byo guseka, kuko ushobora kureba gatoya ugasanga bya bitwenge. Imana ihinduye miki umubabaro, ihindura umubabaro umunezero, nayo yahindura umunezero ukaba umubabaro. Ibintu byose birashoboka, ahubwo abantu bagire gute bongere bige gusenga bundi bushyashya. Buriya njye muri iyi minsi ndi kureba ejo bundi hari umuntu wigeze atubwira avuga ati nyamara buriya atuye umuyaga uhushye, ati warahushye ubwambure bw'inkoko buragaragara. Kandi koko nibyo, umuyaga warahushye abakozi b'Imana turagaragara, umuyaga warahushye abantu barabarokore binywera inzoga. Kandi ubundi reka nkubwire, ubundi kwa Yesu ni iki? Ni ubuntu, kwinjiramo ni ubuntu. Nibuka njye nkitwa naretse inzoga nayiguriraga, nta mugabo wayinguriraga, nta n'undi njye narayiguriraga. Nakoraga mu mufuka wanjye nkigurira inzoga, ndakize natuza akanwa kanjye ngo ndavuga ngo ndabona ndabiretse. Nimba narabitekereje nkabireka, nta muntu nkizeho agahato. Uyu munsi nkaba nahindukira nkajya kugura inzoga nkaza nayitsimbye mu ikote ngo hatagira umuntu mbona. Ese buriya niba umuntu ahishe mu ikote nyine kuhisha amaso y'abantu, wakubashya Imana? Buri Imana imanutse ako kanya mwavugana ngo shatsi yamanuka ikagukuramo umwuka. Kubera niya na Safira ibintu byababayeho byose murabizi, sibyo? Bakoze amanyanga ariko ntabwo bari bazi ko barimo Imana iri mu ijuru irimo kugira gute, irimo kubitegereza, irimo kubareba. Rero umuyaga warahushye abakozi b'Imana baragaragara, bagwa bamwe bagwa mu busambanyi, abandi bagwa mu bujura, abandi bateka imitwe, abandi bakora byinshi, abandi bigira mu. Ariko aka kanya njye nibwirira abakozi b'Imana ngo mwese mushaka mureke tumanike amaboko nk'ingabo zatsinzwe, twongere dutangire bushyashya, tubwire Imana ngo twakoze ibyo twashyikira ubwiza bwawe. Ariko aka kanya ongere utubyutse twaraguye, ongere duhereze imbaraga, udusubize ibihe byacu byo gusenga, twongere tugukorere nta kintu turebyeho. Ubwo rero nukuri ntago ndeka nsoze, reka nsubike gusoza bwo tuzasubira. Turacyariho kandi abadapfuye barabonana, kandi turacyakorera Imana. Ibi bintu byose ni ibintu Imana niko ikoranabuhanga, ntabwo ari iryanye abanyabwenge, iri ni iry'Imana. Kuko hari ibintu byinshi abantu bakeneye kumenya, aya macano hari abantu bayarebaho bareba bakurikirana, ariko wakazamo n'ibintu by'Imana. Bivuze ngo imbere y'Imana umuntu uzagira icyo yireguza, nta na kimwe. Niyo mpamvu abantu bakwiye kugira gute, bagomba kurambika icyubahiro hasi, icyo barimo gushaka mwisi abantu barushaka icyubahiro. Buri wese arumva abantu bakubaha, buri muntu wese arumva abantu wese iyo bajya bakubona bagakoma mu mashyi. Ariko se urashaka icyubahiro, nyiri icyubahiro muraziranye? Nabuze ikibazo. Nyiri icyubahiro muraziranye cyangwa urimo urakishakamo? Iyi Mana rero ni icyubahiro cyayo, igiye kugipfa n'abana b'abantu, kubera ko bariyitirira barashaka ibyubahiro byo mu isi, bakagishakisha ingufu, ariko nyiri icyubahiro ntago bamuzi. Umuntu ushaka icyubahiro rero nabanza ace bugufi, biravanga umuntu ushaka kuba mukuru abanza agire gute, abanza abe mutoya, narangiza nyine ubwo Imana ntizamugira mukuru, sibyo? Umuntu ushaka icyubahiro reka mugire inama, reka tubivugire aha birangire, sibyo? Umuntu ushaka icyubahiro nabanze ace bugufi ashake nyiri icyubahiro, narangiza azamuha ku cyubahiro, kubera ko n'ukuri kw'Imana. Erega Imana njye mbona ukuntu abantu bavuga Imana, Imana yacu ni inyemba, ni inyembabazi. Ikindi ifite impuhwe nyinshi cyane, ni ukuri ifite umutima woroshye cyane, kuko bitameze gutyo ntabwo twaye tukiriho. Niyo mpamvu nta muntu ugomba kwirirwa aharanira icyubahiro, banyubahe bagire gute? Uzi ko Imana ishatse n'umugore washatse atakubaha cyane, uzi ko n'umwana wabyaye atakubaha? Bijya bishoboka, ariko Imana yabishatse wajya utambuka, abantu bose bakagira gute? Bati umukozi w'Imana cyangwa se umuntu w'Imana. Erega kukubwira ngo ukomeye muri ibi, ibingibi wabikomera muri musarika ejo kugira gute? Mugabo ahantu turi hasi rwose, ikintu kiza wubashya Imana nayigira gute? Kubera tujya dusaba Imana tukavuga ngo Mana, tujya tujya gusenga tukavuga ngo Mana ndengera, Imana ikavuga ati mwana wanjye ndakurengeye. Imana ivuga ngo ndakurengeye, buriya nahakomeye irahagutambutsa ukigendera. Rero ndasubitse, reka nshimire abantu bose badukurikiranye, abantu bose babanye natwe, abantu bose bakurikirana iyi radiyo cyangwa se iyi cano yanyu bayirebaho. Ni ukuri reka mbabwire ngo mugire gute? Mugire umwete wo kwezwa
no kubana n'abantu amahoro. Mugira umwete wo kubana n'Imana. Mugira umwete wo kugira ngo nabura nubwo abantu batakumenya, nubwo n'umuyobozi w'umudugudu atakumenya, ariko nabura Imana ikumenye. Ibyo nibyo bintu mbifuriza, nanjye nibyo niyifuriza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Reka nsenge Imana, reka nsoze nsenge Imana ntacyo niba nicyo ugiye kumbwira. Nanone Uwiteka Nyiringabo Imana, turagushimye mu kanya tumaranye n'ubwoko uri imbere yawe, turavuze ngo nuhabwe icyubahiro, turavuze ngo nuganze kandi nutegeke, turavuze ngo nyamune ku Uwiteka, twebwe tuvuze nk'abantu ari kushyigikire nk'Imana, reka ube mu ruhande rwacu, wumve gusenga kwacu, reka wongere ubyutse abantu bawe bari baraguye, reka wongere utange imbaraga, reka wongere utange impinduka n'ubutabazi, reka ubambire amahema abantu bawe, nsengeye abantu bose Kristo w'ineza, kugira ngo ugabanye umubare w'abarimbuka, wongere umubare w'abakizwa. Urakoze ngo usabye bishye nk'umwana w'umuntu, byinshi ushima kandi ushaka kubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen. Reka tugushimire, ariko nanone ntabwo twabura kukubaza ikintu kibazo, watubwiye ko ufite ubukuri kubwitegura, ubukwe buzaba ryari? Ubukwe numva dushaka kujya mu rukiko mu kwa karindwi, ndimo ndabyirukankaho ngo nandikishe urukiko, nuko nagiye ngasanga ari abantu mbega hari ukuntu ari gushyira abantu mu byiciro kubera iminsi y'iminsi ya COVID. Ubwo rero ndimo ndabyirukaho ngo nandikishe urukiko, numva dushaka kujyamo mu kwa karindwi, ntabwo turamenya itariki kuko nagiyeyo mbona biranze, ariko ndasubirayo. Ubwo nabwo nibigenda neza nabwo nzababwira. Ni ukuri reka nkubwire, hari ubuhamya bukomeza abantu, nago nabyihererana, nago nabyihererana, kuko urebye ukitegereza ibintu Imana ikoze. Njye Imana yambwiye ubukwe 2014 iragumye irabumbwira, ariko nkabona njye ndimo ndanasaza, basubuke Imana bimeze bite, nkabatse nubwo gupfa nza kuza gusenga, noneho mbona umuntu arimo kunyambika impeta, mbajije umushumba arambwira ati ntago ari ubukwe bwo gupfa, Imana izaguha umugabo. Kenshi ko nubwo buzima nabayemo bwose bwo kubwirwa nabi, nsa nkaho nta mugabo nigeze. Ubu rero Imana yamaye umugabo, yamaye fiance, ubwo nyine nzagerageza ndebe urampa nimero, ninjya kubikora, ninjya mu rukiko, ni ukuri kw'Imana, nzatumira abantu kugira ngo abantu bose bari bazi ko byarangiye bamenye yuko ahubwo nta bijya birangira ku Mana. Iyo uvuze ngo birarangiye, ahubwo bijya biba bitangiye. Njye Imana yambwiye ko izampa iherezo ryiza, yambwiye ko muri iyi minsi numva narasenze nkumva Imana irambwira ngo umwaka utaha nk'iki gihe nzaba nitwa mu kakanaka cyangwa se gutya, mbego nawe urabyumva, ubwo urumva ko iyo Imana iguhagarikiye bigira gute, nguhagarikiwe n'ingwe aravoma. Imana iri mu ruhande rwacu nta mubisha. Urakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen. Turagushimiye cyane kubw'umwanya uduhaye, ukatuganiriza ndetse ukatubwira ku buhamya, kandi ntekereza ko buhembuye imitima y'abantu benshi badukurikiye. Imana ibahe umugisha cyane. Hanyuma namwe mwese mwarimo dukurikiye, reka tubashimire ko mudukurikira buri munsi. Niba ari ubwa mbere warugeze kuri televiziyo, ntuze kugenda udakuze subscribe, kugira tubana buri munsi. Njye twa turi kumwe nitwa Fitari, amajwi n'amashuka turi kumwe na Pasi. Mugira amahoro y'Imana, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao.